Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe abantu benshi bamaze guterana baturutse mu mijyi yose bamusanga, Yezu ababwira uyu mugani atuma ubibyi yavuye iwe ajya kubiba imbuto ye. Igihe abiba imbuto zimwe zigwa iruhande rw'inzira barazikandagira, n'inyoni zo mu kirere zirazirya zose, izindi zigwa mu mabuye zimaze kumera ziruma kuko zabuze amazi, n'izindi zigwa mu mahwa amahwa arakura arazipfukirana, izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zera imbuto karijana. Amaze kuvuga atyo atera hejuru ati, ufite amatwi yo kumva niyumve. Abigishwa be bamubaza icyo uwo mugani ushaka kuvuga. Arabasubiza ati, mwebweho mwahawe kumenya amabanga y'ingoma y'Imana, naho abandi bakabwirwa mu migani kugira ngo barebe boye kubona, bumve boye gusobanukirwa. Dore rero icyo uwo mugani uvuga. Imbuto ibibwa ni ijambo ry'Imana. Abameze nk'imbuto zaguye iruhande rw'inzira nabumva iryo jambo, hanyuma sekibi akaza akarikora mu mutima wabo agira ngo batemera bagakira. Abameze nk'imbuto zaguye mu mabuye nabumva iryo jambo bakaryakirana ibyishimo, nyamara ntiribacengeremo ngo ribashingemo imizi. Nabemera by'akanya gato ibishuko byaza bagahita bacika intege. Abameze nk'imbuto zaguye mu mahwa nabumva ijambo, ariko imihihibikano n'ubukungu n'amaraha y'isi bikabapfukirana bikababuza kwera imbuto. Abameze nk'imbuto zaguye mu butaka bwiza nabumva ijambo ry'Imana bakaryakirana umutima ukeye kandi mwiza, maze bakera imbuto nziza babikesha ubudacogora bwabo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Abumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza bameze nk'abubatse ku rutare inzu ikomeye. Hirwa bagukunda bakumva n'umutima mwiza bakanakurikiza ijambo babwira igihe cyose, bazitwa bawe babane nawe. BAKRISTU bavandimwe, Kristo Yezu akuzwe. Ndumva iyo ndirimbo idusobanurira neza rwose ibyo twumvise mu ivanjiri ya none. Hari ubwoko bw'ubutaka tumaze kumva. Hari ubutaka bwiza wagereranya n'ibyo tumaze kuririmba. Ubutaka bwiza bwakira ijambo ry'Imana n'umutima ukeye kandi mwiza, bameze nk'abubatse ku rutare inzu zikomeye. Donc nkuko mubona igiti gishishe kiba gifite amazi, kiba gifumbiye, kiri mu butaka bwiza, kikera imbuto. Icyo kigereranyo twakigereranya n'andi magambo Yezu yatubwiye nyine tumaze kuririmba, kuwumva ibyo avuga ameze nk'umuntu wagiye kubaka inzu agasiza ahantu ku rutare. Inzu yubatse neza, yubatse ahantu hakomeye, ubwiragereranywa n'igiti giteye ahantu heza. Muzirikane kandi na ya zaburi ivuga ko abantu nk'abo ngabo bameze nk'ibiti biteye iruhande rw'umugezi, amababi yabyo ntiyigera arabirana ahubwo agahora yera imbuto uko igihe kigeze. Hari utifuza kuba nk'uko nguko se? Tubisaba Imana rero natwe tube ibiti bishishe, tube abantu bera imbuto, twe kumera
nk'ubu butaka burimo amaho, ngo ubukungu, imihihibikano n'irari bipfukirana nyine ntiwere imbuto. Ubukungu, imihihibikano n'irari, wagira ngo Yezu yari yarabonye ibyo turimo kubamo muri iyi minsi. Irari ry'ubukungu, irari ry'iby'isi, irari ry'umunezero w'isi uhita, ibyo ngibyo bituma abantu bamera nk'ubutaka burimo amahwa. Hari abandi nyine ngo bameze nk'ubutaka burimo amabuye. Abo nabo Umugani bakira ijambo n'ibyishimo byinshi, ibintu ari byiza, ariko nyuma ibyago byaza bakavanamo akabo karenge. Hari abandi rero bameze nk'ubutaka bunangiye. Dusaba Imana ntihagire n'umwe muri twebwe uzaba nk'umwe muri ubwo butaka bwo haruguru, ariko kandi tunisuzume natwe ubwacu. Yego, twese turashaka kuba ubutaka bwiza, turashaka kumera nk'ibyo biti bishishe byera imbuto, ariko se wisuzumye uyu munsi muvandimwe, uri mu kihe gice cy'ubutaka? Aho ntabwo nangiye. Ibyo bavuga byose bikamera nko kumena amazi kuri sima, wizeye ko ari buze kwinjiramo? Kuko icyo nacyo ari ikindi kigereranyo cy'ubutaka bwumiranye. Cyangwa natwe turi ubutaka bw'amabuye, tuza mu kiliziya bakwigisha tugafashwa, imyanzuro tukayifata pe, ariko hashira iminota 30 imyanzuro twari twafashe ikaba yayoyotse. Ibyo nabyo ni ukumera nk'ubutaka burimo amabuye. Uri imbere y'Imana, imyanzuro myiza wisubiyeho, byose subiye ku murongo pe, ubyakiranye ibyishimo, uranezerewe, ariko nyuma y'akanya gatoya bya bindi bikayoyoka. Dusaba Imana rero kandi natwe twisuzume nyine. Mutagatifu Nyasoro niwe uvuga ngo saba icyo ushaka Imana izakiguha. Kandi ibyo ngibyo bihuye n'ivanjiri, aho Yezu atubwira ngo mushakashake, mukomange, nese ubwo utazi icyo ushaka wahabwa iki? Usinze umuntu wayobozaga ati mwanyoboye inzira ingeze iyo, njye amubwira turajyaye ngo ntago mbizi, wamwe baragati komeza uragerayo, wagera hehe utazi yuge, wabona iki utazi icyo ushaka, wakomanga he utazi aho kiri? Ariko iyo ubanje kwisuzuma ukareba muri ubwoko bw'ubutaka huri, wasanga utari mu butaka bwiza, ukabwira Imana uti Imana ndashaka ko nanjye mubera ubutaka bwiza, ubutaka burumbuka. Tubisabirane rero muri iki gitambo cy'Ukaristiya. Amasomo y'uno munsi kandi nkuko mwabyumvise aragaruka ku kigereranyo cy'ubuzima tubamo bwa buri munsi, tubana n'ibimera, sibyo? Somo rya mbere naryo mu kudusobanurira ibijyanye n'uko ibintu bizamera igihe tuzaba twazutse rirafata urugero ku bimera. Mwibuke ko na Yezu ubwe mbere y'uko yinjira mu ibabara rye yafashe ijambo aravuga ati ndababwira ukuri, iyi mbuto y'ingano itaguye mu gitaka ngo ihugute ikomeza kuba yonyine, ariko iyiguye mu gitaka igahuguta yera imbuto nyinshi, yihinduka ukundi, irapfa kugira ngo igire ubugingo. Pawulo nawe niki uyu munsi ashimangira mu isomo rya mbere, ahavuga ati wasanga hari muri mwe bw'abantu bibaza batabazutse abapfuye bazazuka bati bazahingukana umubiri uteye ute, nk'uko nyine umuntu abiba, nk'uko imbuto Yezu yakoresheje imbuto z'ingano twe twakoresha wenda iz'ibishyimbo, amasaka se, cyangwa izindi zose tuzi natwe, umuntu azibiba zikabanza gupfa nyuma zikazana ubuzima, niko natwe aba igihe ubuzima turimo buzatugendekera, tuzabanza dupfe
tumere nka za mbuto, hanyuma igihe cyo kuzuka tuzazukane ubuzima, tuzazuke turi bashya, kuko tumeze uku nguku bishingiye kuri muntu wa kera. Ariko abazazuka bose bazaba bameze nka Yezu. Muzi ko Yezu nawe yapfuye akazuka, akazukana umubiri utagipfa ukundi, nkuko tubiririmba kuri Pasika. Natwe rero igihe tuzaba twazutse tuzamera nka Yezu nyine, tuzazukana umubiri utazongera gushanguka ukundi, ahubwo tuzazuka turi bashya, tujye kubana na Yezu n'abamarayika n'abatagatifu mu ijuru. Igihe rero nyine tukiri muri uru rugendo, ni mucyo duharanire kwera imbuto nziza kandi nyinshi, tube ubutaka bwiza burumbuka. Nyagasani Yezu nabane namwe.